Yatangiye 94. Jenoside, nubwo abantu bayihakana, ni umugambi wateguwe, ni umugambi wateguwe uremwa n'abantu bafite imitima mibi yononekaye, ariko ni igikorwa cyateguwe kuko cyatangiye kare, cyinjira mu myumvire y'abantu, kiba mu marangamutima yabo. Amarangamutima amaze gupfa, bakora ibyo bari baratojwe. Ariko ubona jenoside yaratangiye kuko igihe nyitangira mu mirererwe yanjye nabonaga harimo ikibazo hagati y'amoko. Yego, ubundi wavutse ryari? Navutse muri 71 ku itariki 19 z'ukwa gatanu. Niko bakubwiye? Saa 5 z'ijoro, niko bambwiye. Niko bakubwiye, yego. Mvukira ahantu hitwa i Murinja, hariya ku Mayaga, hahoze ari komine Muyira, ubu ni muri Nyanza. Mu wuhe murenge? Icyo gihe yari segiteri Murinja, serire ari Karama, niko babyitaga icyo gihe. Ubu sinzi uko byitwa. Sinzi uko babihinduye, ariko ni aho ngaho ku Mayaga. Watangiye amashuri abanza ryari? Natangiye amashuri abanza muri 78, hariya i Karama nyine, Murinja, hakurya y'iwacu. Aho wanyuze wiga hari ivangura ry'amoko wabonaga mu ishuri? Oh. Ivangura ryari rihari, kuko ndibuka n'umwarimu wanyigishaga, ndamwibuka. Mu wa mbere nigishwaga n'umwarimu witwaga Bwinturo. Yaturukaga mu Gati, yari atuye hafi yo mu Gati, ahantu twacaga tujya kuri komini Muyira. Uwo mwarimu rero baratwigishaga, noneho hari ikintu cyantangaje: bigeze kuduhagurutsa mu ishuri, bigaragaza ko ivangura ryari ririho. Baraduhagurutsa bati: "Abatutsi bahaguruke." Mwarimu ajya ku kibaho nyine arandika. Yandika "Abatutsi iki? bahaguruke, Abahutu bahaguruke n'Abatwa." Noneho Abahutu barahaguruka, kuko rero mu bwonko bwanjye uko nanganaga mu bwana bwanjye numvaga Hutu, Hutu, nkumvaga Hutu, nkumva ni nko gukenyuka, ni nko guhutuka ukaba uvuyeho vuba. Aya, ntabwo naba mu Bahutu, ntabwo naba mu Bahutu, sinshaka gukenyuka, ndashaka kubaho nkazabyara abana benshi. Nuko arongera, Abahutu barahaguruka, bari bizimo ko ari Abahutu, byumvikana ko hari abana babaga babizi, iwabo babibwiye. Abahutu barahaguruka, bavuga Abatutsi, Abatutsi nabo barahaguruka. Abatutsi, Abatutsi, noneho nkiyumva Abatutsi ni ibintu by'ibitutsi, kandi nyogokuru yambujije gutukana. Njye narerwaga kwa nyogokuru. Ubyara nde? Ubyara papa. Kuko papa yari yaragiye, bari baragiye i Kigali basa nk'abahunze nabwo. Turaza kubigeraho. Hanyuma ubwo rero nkumva Abatutsi nabo ni igitutsi, ni ugutukana, kandi nkumva sinatukana. Nuko ndikomeza ndiyicarira. Urumva igihe yari amahitamo, nari guhitamo, numva ahantu ugeye mu bwenge bwanjye nari mfite icyo gihe.